Turabasuhuje kandi turashimiye ko muri kutwumva. Umugani tugezeho ni umugani w'umugore n'intare. Habayeho umugabo ashaka umugore, nuko umugore rero agakunda kujya gutashya mu ishyamba, bukeye ahura n'intare ayikubise amaso, ubwoba buramwica yikubita hasi ahinda umushyitsi, ibyuya biramurenga, nuko intare iraza iramwumviriza iti "Cyo humura." Maze arahaguruka ajya gutashya, intare ndetse iramufasha imutahiriza inkwi nyinshi. Umugore arahambira arataha, amaze iminsi agaruka gutashya muri rya shyamba, intare iramutahiriza arahambira arataha. Umunsi umwe rero aza guhura n'abandi bagore baganira, umugore nawe ati "Murabizi njye sinakwijyana muri ririya shyamba kuko ntinya ibikoko biribamo." Undi ati "Njye sintinya ibikoko birya abana kuko ibikoko birya abana gusa." Undi nawe ati "Mbe murabizi, njyewe nta n'ikindi kintu ntinya, ntinya intare yaho." Wa mugore wamenyeranye n'intare we ati "Njyewe nasanze intare ari nziza, icyo nanga cyayo ni umwuka wayo." Ubwo intare yari ibari hafi, abo bagore batabizi, mbese yarimo yumva ibyo bavugaga byose. Bukeye rero wa mugore asubira mu ishyamba gutashya, intare rero ubwo ngo izamubone, iramubwira iti "Ngaho nkubita iyo ntorezo mu gahanga." Umugore abanza kwanga. Intare iti "Ngaho yinkubite, niba wanze kandi ndayigukubita." Umugore rero aremera arayikubita, arangije intare irataha, umugore nawe aratashya, arangije arataha. Intare iragenda rero irwara uruguma, biratinda umugore agaruka aje gutashya, abonye intare ije arayisekera. Iraza imugeze iruhande iti "Uruguma rwarakize ariko amagambo wamvuzeho ntazashira." Ati "Kandi sinzayibagirwa." Ako kanya rero ya ntare iramufata iramurya, iramwirenza, mbese nyine iramurya arapfa. Apfa rero azize kutagira ibanga abika mu mutima we. Si njye wahera hahera umugani. Uyu mugani rero tugezeho ni umugani mwiza, ni umugani nawo wuzuye inama, ni umugani wuzuye impanuro, aho umuntu yakuramo inama nziza ivuga ngo kugira ibanga muri byose. Uri muto, uri mukuru, uri munini, mu buzima igikuru kuruta ibindi byose ni ukurangwa n'ibanga. Ni ukugira ibanga mu byo ukora byose, ni ukugira ibanga mu byo ushyizeho umutima byose, kugira ngo uzabashe kugera aho wigeze. Inama ya kabiri twakura muri uyu mugani ni ukutivamo. Abo bana urabaganirira iki? Iyi ndababwiza ukuri, iyo uyu mubyeyi ataza kwivamo, ataza kwitaranga, ntacyari butume kiriya kiganiro yagiranye n'abariya bagore kitari burangire neza. Ariko yashatse gushaka kuvuga yimena n'inda, birangira bimuviriyemo urupfu. Inama ya nyuma twakura muri uwo mugani, kubiba imbuto y'ubudahemuka. Ukaba indahemuka. Ukaba indahemuka muri byose. Ibanga wagiranye na mugenzi wawe rikaba iryanyu ntiribe irya bose. Urakoze cyane rero wowe unteze amatwi, wowe unyumvishije, genda ushyire mu bikorwa izi nama. Wibuke subscribe cyangwa se s'abonner. Mwari kumwe n'Inkotanyi y'Iminega Rwagitinywa, naho ubutaha. Ciao ciao.